muri ibi bisi yugarijwe n'intambara z'urudaca mu mpande zitandukanye zayo, amatwi yacu akomeza kumva ijambo rikomeza ryisubira, aha ndavuga sanctions cyangwa se ibyo twise ibihano by'ubukungu. Ibyibazwa cyane ni uburyo ibihano by'ubukungu bikora ndetse n'impamvu ibi bihano byakunze gukoreshwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bihugu ahanini byabaga biri guhurira mu bibazo bitandukanye. Abantu benshi bakunze kwita ko Amerika iri kwifashisha ububasha ifite mu gutwaza isi igitugu mu buryo butari bukwiye, cyane ko izi ntambara Amerika zirimo izifitemo inyungu atari intego yo kuzishyiraho akadomo. Mu kiganiro Opinion Panel cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibyo sanctions ari byo ndetse n'amoko y'izo sanctions kugira ngo turusheho kumenya iby'inyunguramagambo nshya yageze mu nkoranyamagambo y'isi bivugwa ko Amerika ariyo yayizanye ndetse bakanavuga ko ariyo gusa iyifiteho uruvugiro. Ese ibi niko bimeze? Tubahaye ikaze. Ubundi sanctions ni igihano cyemewe cyangwa ingamba z'agahato zishyirwaho kugira ngo hashyirweho mu bikorwa itegeko, amategeko cyangwa amahame mpuzamahanga mu bibazo by'isi, ikaba n'igikoresho cya politike y'ububanyi n'amahanga itari iya gisirikare, gikoreshwa mu kugira ingaruka ku myitwarire ya leta, amatsinda cyangwa abantu ku giti cyabo binyuze mu kubuza ubucuruzi, ibikorwa by'imari cyangwa ingendo. Sanctions zabaye kimwe mu bikoresho by'ingenzi mu mibanire mpuzamahanga, amategeko agenga imari n'umutekano w'isi, byaba byashyizweho n'umuryango w'abibumbye, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'uburayi cyangwa za guverinoma ku giti cyazo. Ibihano bigamije kugira ingaruka ku myitwarire hatabayeho gukoresha imbaraga za gisirikare. Sanctions zibaho mu buryo butandukanye, aho twavugamo nko kwimwa impushya zo kuzindukira mu bihugu byagufatiye ibihano, ubucuruzi muri ibyo bihugu, kwamburwa impushya z'ishoramari muri ibyo bihugu ndetse rimwe na rimwe no gukumirwa ku isoko mpuzamahanga. Zimwe mu ngero zamenyekanye za sanctions twavugamo nk'iz'Uburusiya zabaye mu mwaka wa 2022 na 2025, aho nyuma y'igitero cya Ukraine, Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'uburayi ndetse n'Ubwongereza byafatiye ibihano bikomeye amabanki y'Uburusiya, amasosiyete y'ingufu n'abayobozi ba leta. Ibi bihano byagabanyije uburyo Uburusiya bubona amasoko y'imari ku isi n'ikoranabuhanga rikomeye. Nanone kandi hari ibihano bya Iran, aho imaze imyaka myinshi ihura n'ibihano bijyanye no gukwirakwiza ibitwaro bya kirimbuzi, iterabwoba n'ihohoterwa ry'uburenganzira bwa muntu. Ibi birimo ibihano by'imari byakuyeho amabanki ya Iran muri gahunda yo kwishyura ya SWIFT. Hari kandi ibihano bya Korea ya ruguru birimo uruvange rw'ibihano bya Loni, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'uburayi byashyizweho kubera gahunda ya Korea ya ruguru yo gukoresha intwaro, bibuza ubucuruzi, bihagarika imitungo kandi bibuza kugurisha intwaro. Nanone tutibagiwe ibyafatiwe ndetse n'ibigenda bifatirwa u Rwanda, aho twavuga ko byibanze cyane cyane ku nzego z'ubuyobozi zitandukanye nk'ubuyobozi bw'ingabo, General Mubaraka Muganga umuyobozi mukuru w'ingabo z'u Rwanda RDF, General Vincent Nyakarundi ushinzwe ibikorwa by'ingabo zirwanira ku butaka, General Ruki Karusisi wahoze akuriye umutwe udasanzwe w'ingabo Special Operation Forces usigaye ukuriye ibikorwa by'ingabo ku mupaka w'u Rwanda na Tanzania, na General Stanislas Gashugi wasimbuye General Ruki mu nshingano z'umutwe udasanzwe w'ingabo Special Operation Forces, aho imitungo yabo bari bafite muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafatiriwe. Zimwe mu mpamvu zigarukwaho zisobanura icyo ibyo bihano bigamije twavugamo nko guhatira guhindura imyitwarire, kuburizamo ndetse no gukumira ibibi, guhana ibyaha by'intambara, kwamagana ibyaha, guhindura ubutegetsi ndetse no kurinda amahoro n'umutekano mpuzamahanga. Ingingo ya mbere ariyo guhatira guhindura imyitwarire. Iyi ntego ibigamije guhatira igihugu cyangwa uruhande rwafatiwe ibihano guhindura imyitwarire, politiki cyangwa ibikorwa runaka. Ibi bihano bikoreshwa nk'uburyo bwo gushyira igitutu kugira ngo hubahirizwe amategeko mpuzamahanga, amasezerano cyangwa ibisabwa bya diplomasi. Ibi bihano by'ubukungu bishobora gushyirwaho kugira ngo igihugu gihagarike gukora intwaro za nucleaire. Nanone guhagarika ubucuruzi bishobora gukoreshwa mu guhatira leta guhagarika ihohoterwa ry'uburenganzira bwa muntu. Ingingo ya kabiri ni ukuburizamo cyangwa gukumira ibyaha bitandukanye no guhatira guhindura imyitwarire nyuma y'igikorwa, deterrence, aho ibigamije gukumira ibikorwa mbere y'uko bikorwa. Aha twavugamo nko gukangisha ibihugu bishaka gutangiza intambara ibihano, kuburira abayobozi ko bashobora gufatirwa ibihano nibakora uburiganya mu matora cyangwa se kudeta. Ibi bihano bitera ubwoba bw'ingaruka mbi bigatuma ibikorwa bitemewe bidakorwa. Nanone kandi ibi bihano bishobora kwifashishwa mu guhana, aho ibihano bishobora gushyirwaho hagamijwe guhana igihugu, abayobozi cyangwa imitwe yarenze ku mategeko cyangwa amahame mpuzamahanga. Intego si buri gihe guhindura imyitwarire ako kanya, ahubwo no kwerekana uko ibikorwa bibi bifite ingaruka zikomeye. Urugero twavugamo nko gufatira imitungo y'abashinjwa ibyaha, gushyiraho embargo cyangwa guhagarika ubucuruzi nyuma y'ibikorwa by'intambara cyangwa ibyaha byibasiye inyokomuntu, aho ibi bihano byerekana ko kurenga ku mategeko mpuzamahanga bibihanishwa.
Indi ngingo ni ukugaragaza kutemera cyangwa kwamagana ibyaha. Ibihano bishobora no gukoreshwa nk'ikimenyetso cya politike cyangwa icyo kwamagana ibikorwa runaka. Nubwo rimwe na rimwe ibihano bishobora kutagira ingaruka zikomeye ku bukungu, biba byerekana ko amahanga atemera imyitwarire runaka. Ibihano bya diplomasi ku bihugu bishinjwa guhonyora uburenganzira bwa muntu ni kimwe mu bikunze gukoreshwa. Nanone kandi twavugamo nko guhagarika ingendo z'abayobozi bashinjwa ibikorwa byo gukandamiza abaturage. Ibi bihano bitanga ubutumwa bukomeye ku myitwarire runaka itemewe mu rwego mpuzamahanga. Hari kandi guhindura ubutegetsi, aho rimwe na rimwe ibihano bishyirwaho hagamijwe guca intege cyangwa gukuraho ubutegetsi buriho binyuze mu gitutu cya politike n'ubukungu. Iyi ntego ikunze guteza impaka kuko ishobora gufatwa nko kwivanga mu busugire bw'igihugu kandi rimwe na rimwe ikagira ingaruka mbi ku baturage. Aho ibihano bikomeye by'ubukungu bigamije guca intege ubutegetsi bw'igitugu bikoreshwa kugabanya amafaranga igihugu cyinjira kugira ngo abanyapolitike bari ku butegetsi bagabanurwe imbaraga, nabyo birakoreshwa. Hari icyizere ko igitutu cy'ubukungu cyangwa kwitandukanya n'amahanga bishobora gutuma habaho impinduka mu buyobozi. Nanone kandi twavuga yuko ibi bihano bikoreshwa mu kurinda amahoro n'umutekano mpuzamahanga, aho imwe mu ntego zikomeye z'ibihano cyane cyane ibishyirwaho na United Nations ari ukurinda amahoro n'umutekano ku isi. Ibi bihano bikoreshwa mu guhangana n'ibibazo nk'intambara, iterabwoba, ikwirakwizwa ry'intwaro za nucleaire ndetse no kurenga ku mategeko mpuzamahanga arengera ikiremwamuntu. Ibi bihano byiganjemo ibyo Loni ifatira imitwe y'iterabwoba, guhagarika itangwa ry'intwaro mu gihe cy'intambara z'imbere mu gihugu ndetse n'ibindi. Ibi bihano ni uburyo budakoresha intambara mu gucunga amakimbirane no kubungabunga ituze ku isi. Ibi bihano kandi bishobora guteza ihungabana ry'ubukungu, izamuka ry'ibiciro, ubushomeri, igabanuka ry'ishoramari, ihagarara ry'ubucuruzi, igabanuka ry'imiti n'ibiribwa ndetse n'ibindi bitandukanye. Ni ibihano bigamije guhungabanya cyangwa kugabanya ubushobozi bw'ubukungu bw'ibihugu cyangwa abantu bafatiwe ibihano. Ingero twavuga ni nko gufunga konti za banki, kubuza ubucuruzi, gukumira ishoramari ndetse no kubuza kohereza cyangwa kwakira ibicuruzwa biturutse mu mahanga. Diplomatic sanctions cyangwa se ibihano bya diplomasi ni ibihano bikorwa mu rwego rw'imibanire y'ibihugu, harimo guhagarika ubutwererane cyangwa kwirukana abadiplomate. Ingero zifatika ni nko gufunga amambasade, kwirukana ambasaderi ndetse no guhagarika ibiganiro bya diplomasi. Hari kandi military sanctions cyangwa se ibihano bya gisirikare. Ibi bikaba ari ibihano bivuza igihugu kubona intwaro cyangwa ubufasha bwa gisirikare. Hakabaho arms embargo cyangwa guhagarika imyitozo ya gisirikare ihuriweho. Ni ibihano byibasira abantu cyangwa ibigo runaka aho gufatira igihugu cyose ibihano, aho bigabanya ingaruka ku baturage ndetse bikibasira abayobozi cyangwa imitwe yihariye. Ukuri ni uko kugira ngo sanctions zibyare umusaruro biterwa n'uburemere bw'izo sanctions, ibihugu byazishyizeho, imbaraga z'ubukungu bw'igihugu cyafatiwe ibihano, inkunga gifite iturutse ku bandi ndetse n'ibindi. Ese wowe uruhande rwawe ku bijyanye n'iyi ngingo ya sanctions ni uruhe? Mudusangize ibitekerezo byanyu mubicishije muri comment ndetse mukomeze no kudushyigikira mukora subscribe ndetse na share. Turabashimira.